Isoni itagira isoni juru ureke gushuka isi iguma ari Yesu. Yemwe bagabo, mwihangane mukomere, buriya dusangiye isi. Yemwe bagore, mwihangane mukomere, buriya dusangiye isi. Umugabo nakenera umugore w'umumarayika azareme ijuru. Umugore nakenera umugabo w'umumarayika azareme ijuru. Rero twese dutuye kuri iyi si, abamarayika bera bibera mu ijuru. Ayi, mbese marayika yabana n'umuzimu mu ijuru? Oya. Ayi, mbese umuzimu yabana na marayika ikuzimu? Oya. Aha, niba ushaka marayika, nawe uko ube marayika. Ubwo niba utari marayika, sabana nabo musa useka. Nibyo koko ibisa birasabirana, akareshya ntaramukanya. Buri wese arwana no guhindura isi ijuru kandi we ari ukuzimu. Igitera agahinda atanumwe ushaka kwihindura ngo abe ijuru. Buri muntu areba amakosa ya mugenzi we akamurengera ijuru. Ushaka guhindura isi arahindukira agacinda inzira, isi igakurikira. Ushaka guhindura isi aba urugero, isi ikamureberaho igahindukira. Ayi, mbese umuzimu yabana na marayika ikuzimu? Oya. Aha, niba ushaka marayika, nawe uko ube marayika. Ubwo niba utari marayika, sabana nabo musa useka. Nibyo koko ibisa birasabirana, atarishya ntaramukanya. Iyo urungira ukurunguruka, usanga wiruka inyuma y'umuyaga. Iyo uri inyana y'insindirano uronka, ariko ntutsimbana ingoga. Iyo witegereje imitarire inzuki wibuza ubukipu bunyacanga. Iyo umaze amarido ku madirisha y'inzu, izuba rikumena agahanga. Iyo ushaka kuryama ugasinzira, usingize se ugashima ibyo wanga. Ayi, mbese umuzimu yabana na marayika ikuzimu? Oya. Aha, niba ushaka marayika, nawe uko ube marayika. Ubwo niba utari marayika, sabana nabo musa useka. Nibyo koko ibisa birasabirana, atareshya ntaramukanya. Ushaka kuyama agasinzira, asingiza isi agashima ibyo yagayaga. Ushaka kuyama agasinzira, asingiza isi agashima ibyo yagayaga. Ushaka kuyama agasinzira, asingiza isi agashima ibyo yagayaga.